Nshaka kugendana nawe muntu wikoreye inzoga, nshaka kumenya amakuru yawe, ururyoshye ruri, ururyoshye uruzane, ndunywe maze nkwishyure, urubeshye urunkope, ndunywe maze nkwambure. Ndashaka kumenya amakuru yawe, ururyoshye ruri, ururyoshye uruzane, ndunywe maze nkwishyure, urubeshye urunkope, ndunywe maze nkwambure. Emwe baha, muraho? Yego. Basangwa bacu rero, ndabona abashyitsi bari bahashyitse. Mwabavuna amaguru mukabakira, ubundi hano ibirori bigakomeza. Ke twakire muzeru kuri hano, mugende mumuzanire kuri ya marwa ari hariya mu mbere, tumwicire akanyota. Ndabona n'icyaka kimeze nabi, amanura ivumbi, dore avuye rwota amasimbi ereza ku iyo ntango. Rwose muzehe Gakuba, reka twakire muzehe wacu Rukukuri watugendereye. Muzehe rero somucuruwe rwose, ni umuzigizigi, ni umuzigaryinyo. Uzunguze ukubite hakurya mu misaya yombi rwose, wumva ayo marwa. Umwenzi ndabizi ko yenze neza, ibintu ari amahoro. Aho amazi arengetse mba mbaroga. Rwose mwumva ko muzehe yashimye. Hano hari abasore nabo bambaye neza babukereye, nabo ndabona akanyota kabishe rwose, mwabikira akanyota. Umuhungu wanjye. Muzehe rero, muzehe Rukukuri, murabona ibintu ni amahoro rwose. Muzehe Gakuba yarabiteguye, abengera neza amarwa aryoshye. Ndabona hano hari umusore wanezerewe ameze neza cyane pe. Ndabona rwose umuziga ryinyo wamuryoheye. Musome bo bakobwa beza, musome mucurure mwice akanyota, dore rwota amasimbi mwavuye hari kure, iriya migezi mwaje mwambuka rwose yari igoye. Ndabona rwose mumeze nabi icyaka ari cyose. Muzehe kari nijabo Gakuba, soma ku marwa yawe wumve, dore ko wanayenze neza, uyumve neza cyane, uyumve. Ubundi muzehe Rukukuri nawe ndabona ari kundeba nabi, arimo aranyongorera anyikira ijisho ngo hari icyamuzanye hano kwa muzehe Gakuba, ngo hari ikimugenza, dore ko umusaza rwose yabiteguye neza, nk'abashyitsi beza. Nubwo mwavuye kure ariko kwa Gakuba nta kibuze. Muzehe Rukukuri rero, twaguha ijambo, umwanya ni uwawe, tugezeho ikikugenza hano muri uru rugo rwa muzehe Gakuba. Muzehe rwose Rukukuri, muzehe. Mba mbaroga ariko ndacyashima, aya mazi arengetse ntampangurutse, mba mbaroga rwose ndacyashima. Mumbese. Nk'uko mu muco nyarwanda bizwi, ntawubanza ijambo nyir'urugo nawe ataracurura. Muzehe rero haguruka rwose, wumve kuri iyi ntango nawe utsome ucurure, ubundi nta bisanganywa nk'amagambo rwose. Tutazamera nka ya nyamaswa batumye ahantu, ikagenda bakayiha amazi ikishima ikanezerwa ikibagirwa icyayijyanye. Njyewe rero ni muzehe Rukukuri alias Bikabyo Oje. Njyewe rero. Ntabwo umeze nk'aya nyamaswa itagira amakenga. Njyewe rwose muzehe, Naje muri uru rugo rwanyu bagendereye, nje kubasura. Mwabonye ko twari tunikoreye. Se buriya mugira ngo ni ubuhoro, ariko two gusangira amagambo gusa dufite n'intango. Banza ucurure. Ukoresha Ikinyarwanda cyuzuye. Nyakubahwa Banza ucurure. Muzehe Rukukuri, rwose Ikinyarwanda cye gucika umuco Urabona ko nyine n'ururimi duhuje. Urabona ko nshaje, urabona ko nshaje. Jewe Ikinyarwanda ndi nacyo. Rero ntaciye kure, ntiriwe mvugana menshi, icyanzanye muri uru rugo rwawe muzehe, ni ugusaba umugeni. Nta yandi magambo menshi ndenzaho. Icyifuzo cyanjye wacyumvishije muzehe, njyewe naje gusaba umugeni. Muzehe Rukukuri, rwose umukobwa ndabona utamukwiriye, ntabwo muguha, bitewe n'uko ejo bundi ubwo gihe duheruka guhura, wanyuzeho ukantera ikiziba, ukantera ibiziba, kandi ubizi neza ko uzaza gusaba umugeni hano iwanjye. Hoya rwose muvandi, ubwo nakunyuragaho ndanabyibuka neza, nanyuze ku baturage benshi rwose, si wowe wenyine uri kumvuga ayo magambo atari meza, ariko ntiyakaduteranyije. Nkubwiye impamvu nawe wanyumva. Nari ngiye kuri komine, nakererewe, ngiye gutanga inama ku baturage, dore ko uwo munsi hari n'umunsi w'umuganda. Reka nkuvune amaguru. Ibyo uvuga nabyumvise, ndabizi, abayobozi mugira inshingano nyinshi. Gusa abakobwa turabafite, ariko ni benshi. Hari uwo bita Munganyinka, hakaba uwo bita Mukobwajana, hakaza Sine ya Mwiza na Gira Amata. Ntabwo tuzi neza rero uwo wasabye ninde, ni uwuhe? Uwo nasabye yitwa, uwo nasabye, nari nasabye umukobwa hano, nako nari namushimye, ariko naramushimye nanjye ndanamukunda, ariko naramushimye umukobwa. Ntagutindiye rero, unyihanganire, kwinyabya bibaho, ni umuco. Umukobwa nashimye muri uru rugo rwawe yitwa Mukobwa Jean. Reka rwose, ariko mbere ya byose urabanza kuduha ibisaba umukobwa gusaba. Okay, haje. Akira. Ntibihaye. Iki ni icyuma cy'umuzungu, icyo ni icyuma cy'umuzungu. Aracyabura Wakibonye? ibindi. Wakibonye? Aracyabura ibindi. Wakibonye? Ati iyi ni imashini y'umuzungu ikeba ubwatsi, wayibonye? Haracyabura ikibumbiro. Okay, akira mukaraga ikibumbiro. Nibyo twashaka. Maze ndebe aho uhera umunyima, ndebe aho uhera umunyima. Haracyabura ikintu kimwe nibutse. Ikihe se? Haracyabura ikintu kimwe. Ikihe kibura? Inka yo gusabira uno musore wawe. Ako muze, ikintu kitabuze munsi nano ni iki? Ni Amakoma byivugire. Abakobwa barahari, imana ni nyagasambu rirarema, umuntu yanakwitahira. Ariko muzehe, none se ibyo ni ibiki? Urabona imodoka yose twaje twikoreye. Zaba ibyo tukugomba. Ibyo ngibyo twe, ibyo ntabwo mbirimo muzehe. Aha turashize noneho. Umva, ibwirwa ubura bw'umukobwa. Muzehe, genda itahe, genda itahe muzehe, genda itahe. Ngiye nkuzanire isuka, nkuzanire nangero nibasi, ngiye nurayize ngiye nyuma. Oya, ntabwo ari ibyo utujuje, byemere uko kuri rwose. Harya ngo ni ikihe kindi wansabye? Inka, inka. Inka, njyewe nazanye inka njyewe, uri kumva? Nazanye n'umusaza yirongoye, njyewe namusize n'inyuma hariya rwose. Mbwira njyewe inka mpite nyizana, ahita ayigutakaza mana, ayigukaraga. Ariko mu bebi mu cyuri, njyewe nta bintu byinshi nza niteguye, kandi uramutse umunyimye iri joro, Tais-toi, imbécile. ejo mu gitondo ahita anyizanira ku buntu, nta n'inka nkuhaye, nta n'ihene, hari ako wunguka. Ntibamugusohoye rwose. Rero mushyike mu byicaro byanyu n'abikambere batuzanire uwo mukobwa, ubundi tumurebe. Ewe ni umugeni mwiza rwose, mumurebe. Aha turashize noneho. Umukobwa rwose wagakuba, ndabona ameze neza cyane. Nubwo Maze nugera muri cya cyumba, uze Mbonye ibyo ntigeze mbona n'ahandi ntanabibonye nka gutya, ibyo mbonyeho ndumiwe. Ndumva Abugukura. twabaza uriya musore uri hariya rwose w'ibituza binini n'amajigo manini, ubundi akatubwira nimba ari uwo yahisemo. Ese musore, wahaguruka ukatubwira nimba ari uwo wahisemo cyangwa baguhinduriye? Hey, y'all, come look at this. Ndabona amwitegereza neza cyane, aramureba, ashobora kuba ndabona amureba nk'aho atari we. Ni we ra? Aha turashize noneho. Nimba ari we, fata akaboko rwose mugwe mu byano, umuhobere, umwumve neza, umwumvumve yo. Ati kagira inka rwose. Undi ati nawe kagira umugore, undi nawe ati kagira umugabo ndamukugize. Ibintu ni byiza. Ndabona rero avuze ko batamuhinduriye, ateza amasunzu rwose, ibisage ni byinshi. Mwamutambutsa mu byicaro byanyu, mugatambuka hariya, mukicara, mugashyika, mukagubwa neza, tambuka neza Muzehe rwose. Rero ndabona ibintu mbyishimiye, nka kwayo mpangurutsa dukome k'uyu mujama nyine, natwe tugere twicikire, kuko urabona ko n'amasaha yagiye. Umuhungu wanjye, nabonye n'igisupusupu baguhaye ari sawa, i fresh kabisa, nizere Oya, ko nanjye nishimye rwose, aba bajinama niga yatanje kabisa. Ibintu by'imbeba ugiye kujya ubikubita buri munsi, utazongera kurara unkomangira ko wagicucu. Oya muzehe, rwose nishimye noneho wakoze Akira umusaza. Akira nari bikamukarage naza n'ubugoryi kandi wanamudiha rwa n'urwana rwa n'urucu. Katumukomeho nyine nawe tumushimire kuko ageze neza. Kamukomeho. Rwose Hazana ndabona ibintu bya bahana swing ibituma muzehe. hano, amarwa ni yose yabaryohanye. Urakoze rwose, Ubwo ari umugeni Kibanzi. nawe ubwo afite icyaka cyinshi. Fresh cyane rwose, nishimye ubwo noneho. Ndabona uno musore nawe rwose yari Ari afite icyaka, yari ameze nk'aho ataramukiye hano, ashobora no kuba yari yagiye gushora inka. Bageni rero namwe basangwa, dukurikijeho umwanya wo gusoma ku ntango. Hano mfite umusore mwiza rwose w'inkorokoro bita Bavumbana Umwete, naze adukureho ikiremero, yumve no ko aya marwa ari mu intango, yumve ukuntu ameze neza. Karibu Bavumbana Umwete, dukureho ikiremero, wumve ukuntu bimeze neza rwose, iyo wumve. Ubundi abageni bacu namwe mutambuke, mufate ku cyizere hano, ubundi musomereho mwumve. Bavumbana Umwete ndabona yaryohewe pe, amarwaye ngarengetse. Muze rero mufate ku cyizere, muze musome kw'intango, musome mucurure, mutwumvire neza. Mutambuke rwose ko habaye amashyira, abageni murabona bataberewe. Hano hari umusore rwose n'icyaka cyari kimwishe. Ndabona rwose yashyikamiye rwose ikibindi rwose hariya, yaryohewe pe, ibintu ni amahoro. Musome, musome rwose. Musome mucurure rwose, muniyongeze, tambuke neza, fata ku cyizere. Namwe nimuze rwose, namwe nimuze. Ndabona abageni rwose bikuye nabo baryohewe, badufasha bagasubira mu myanya yabo. Turakwambaza Mariya, mubyeyi uhorana ukuri, waturutse ku Gisenyi ugendera muri Pajero, turaje turengere, dore tugoswe n'icyaka. Turakwambaza Mariya, mubyeyi uhorana ukuri, waturutse ku Gisenyi ugendera muri Pajero, turaje turengere, dore tugoswe n'icyaka. Abashyitsi basangwa rero hano, dufite n'itorero bita Abatwaramuheha. Mwaza Abatwaramuheha mukadususurutsa, mutambuke rwose gitore, mushyike hano. Ndabona ari ababyinnyi, mubona imbaraga zo kutubyinira. Mukire neza, nta kibazo. Musore mutuye rwose, ubundi mukarake bomba rwose. Mwasubira mu myanya yanyu ubundi muzehe Karinijabo inkwano zawe bari bazizanye. Akebo kajya mugarura nanjye naramuhaye. Muyizanire hano rwose, muyizane ubundi muyitwereke. Arabyumva ko umukobwa wanjye ari mukumpajana. Rutindukana murego. Banguka ndakwizera. Umuhungu wanjye naragutoje sibyo utozwa. Umuhungu wanjye Rutindukana murego. Wowe viye papa uruhara rwiza. Banguka. Muzehe Karinijabo ndabona hano bazanye imfirizone nziza cyane. Ndabona ifite n'umukamwo imeze neza rwose. Ndabona bayitubwira bakayidushyikiriza neza. Inka ya Ndori nindahira guhunga kandi nindaterwa abahizi. Yahayiwe umutete ku mutambagirwa ngo minyana ya Nkuranga bayambika impeta irangirwa abageni. Icyampa intwaza natwaza ishyamba, icyampa imbinda nkabinda umugunda. Ngwino ntagomwa wiyeguriye ingoma narovoze kazabyara imisengo. Ngwino ntamati wiyeguriye ingoma narovoze kazabyara siri. Oya babwire. Naho rwose. Mama narazindutse kare mu museke umuseso njya kumara ibara rw'imiringa nagorora njya gusenga Imana y'inka rwasha nsanga yahabanje ndapfukama ndayisenga nturaba inka n'abana ibindi nzabyishakira. Umukobwa wanjye ni mutobo. Naho. Ngwino dede uhagaze mu ijuru bakuzaniye ntibakuzanira ijabiro. Ngwino shangwe rishira ubwoba. Umushingira n'umugeni bose bakaba bamwe. Ngwino ntamati wiyegura ingoma naravuze kazabyara umuvandi cyangwa intwaza natwaza icyambi cyangwa imbinda nkabinda umugunda. Imana izabafashe inka n'inka y'ineza inka y'urukundo. Ibintu byaryoshye rwose hano. Ndabona umusaza Karinijabo bamuhereje hariya ku nkongoro hariya ari gusoma agacura ku ntango hariya. Muzehe Karinijabo rero ndabona rwose washimye ibineza neza ni byose. Wowe neza rwose ibyo nashakaga. Muzehe Rukukuri rwose nyakugira inka nyakugira amashyo rwose. Urakoze ubundi baguha umukobwa wawe ukamucyura ubuhoro agira tuguhe n'akanozagendo. Nabo mwazanye rwose muzagubwe neza. Tubahaye umukobwa utari ikirara. Aho ntibamashyi Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Birakwiye kandi koko biratunganye, uyu ni umugisha twagabiwe n'Uwiteka Imana yacu. Iteka ryose. Imana yo mu ijuru Data, uri umutware wa byose, ukagena byose, ukaduha byiza n'ibyishimo. Ni wowe watugeneye uno munsi ngo tubemo tuwishimira kiri kuzo ryawe Nyagasani. Bakristo bavandimwe, amahoro nabane namwe. Reka dusome Evanjiri ntagatifu nk'uko yanditswe na Matayo. Reka dusome kuri uyu mutwe ugira uti mugore mugabo nguhaye umugore uzamufate neza, uzamufate nk'amata y'abashyitsi, uzajye umukorera ijoro n'amanywa, uzajye umuba hafi uko bikwiye, uzajye uharanira gutaha kare, umwiteho kugira ngo ejo bitazaba intandaro yo gutandukana nawe. Ibyo ni Ivanjiri ntagatifu yanditswe na Matayo. Uramenye utarota impungura n'ibishyimbo bakuzurize mirongo. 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 Uramenye utarota. Bageni bacu, nk'uko mubizi, urugo mbere na mbere iyo tugiye kubasezeranya turabanza tukabigisha kugira ngo muzamenye uko mwitwara mu rugo. Murabizi ko urugo biba byoroshye, habamo ibyiza n'ibibi ndetse n'amakuba n'ibyago. Rero tugeze mu mwanya wo kubasezeranya kugira ngo amasezerano ngiye kubaha mugiye kugezwaho n'abapadiri mubanzeho muzayakurikize, ndetse nimuyakurikiza n'Imana izayatunganya kandi izayaha umugisha. Mwami mwiza, uri Imana ishoboye byose, kandi uri Imana y'agakiza n'igitangaza, nk'uko wemeye ko Rufonsi na mukobwa Jana baza imbere yawe, baje ngo tubasezeranye mu izina ryawe ryera, ubagenderere ubahe imigisha myinshi mu rugo rwabo. Muhaguruke tubasezeranye. Rero mu masezerano yacu agena abashakanye hari amagambo ngiye kubabwira, mujye muyasubiramo kugira ngo mbone kubambika impeta y'urudashira. Njyewe Rufonsi, ndemera ko mukobwa Jana mbera umugore, nkamubera umugabo w'ubudashira, ndemera ko haza ibyiza tuzabyishimana, haza ibibi tukabibanamo. Ndakeka Na padiri mubanzeho, ugenderera mu rugo rwawe kandi uyu munsi nkamubanzaho, ibyo ntibigutera ikibazo? Ibyo nta kibazo. Nemera ko Ndemera ko uyu munsi uyu munsi padiri mubanzaho ari bungenderere. Padiri mubanzeho ari bungenderere iri joro. Birakwiye, biratunganye kandi tubihaye umugisha nk'uko uyu musore abyemeye. Iri joro ndaganiwe. Yego, aya masezerano y'umusore tugiye guha n'umugore, ubundi nawe asomere umugabo we. Njyewe mukobwa Jana, Njyewe mukobwa Jana, ndemera ko ndemera ko Rufonsi Rufonsi ambera umugabo, ambera umugabo, nanjye nkamubera umugore, nanjye nkamubera umugore, kandi uyu munsi kandi uyu munsi nitumara kugera mu rugo, nitumara kugera mu rugo, ndemera ko padiri mubanzeho ndemera ko padiri mubanzeho uyu munsi ari njye abanzaho, ari umbanzaho iri joro. Ubwo murahaze sha. Koko koko, birakwiye, biratunganye nk'uko uyu mugeni abyemeje n'uyu musore bakabyemeza. Uyu mugeni uyu munsi ni uwanjye. Mbonye ibyo ntigeze mbona n'ahandi, ntanabibonye nka gutya. Ibyo mbonyeho ndumiwe. Turashize noneho. Rendez-vous ni ku bicu. Amena. Yesu abagenderere. Ibi bintu ni ibyishimo, bakristo bavandimwe. Ibi bintu ntako bisa kubw'iri sezerano mugiranye rwose. Padiri nakubanzaho uyu munsi, umugisha uraba mwinshi kuko ibinezaneza bizahora mu rugo rwanyu. Nta makuba, nta byago bizigera bihagera kuko padiri azaba yahamanuye, yahaye umugisha. Kandi mwakire neza ijambo ry'Imana n'iri sezerano ribabera isezerano ry'umugisha nk'uko mubyemereye nkanjye padiri mubanzeho uyu munsi. Ni ibyishimo kuri twese nk'uko mwabyemeranyijwe na padiri mubanzeho ari bubagenderere. Ibyo mbonyeho ndumiwe. Ngaho namwe reba umugore wawe akana ko mu jisho, maze umuzamurire iyo kanzu ye nziza, murebe mu maso, mufate ibiganza bye maze umuhobere, kuko uyu munsi ni uwawe kandi ni uwanyu. Izamurire padiri mubanzeho. Amen.